Urebye nta birashoboka kuba umuntu azifite we cya mbere ni imyiteguro. Urebye turi kwitegura ntago nzi ngo turi de wa nzayikina kuko ibyo bigena umutoza. Urebye imbaraga kuri njyewe numva mu mbere zigihari imbaraga zanjye. Uramutse ugize amahirwe noneho umutoza akagutoranya mu bazakina Tour du Rwanda 2024 niba ntibikiriza abari inshuro ya 14 yawe. Boss, niwe mukinnyi n'ubundi n'uyu munsi niwe umaze gukina Tour du Rwanda nyinshi. Ubyumva gute noneho kuba uri kuri urwo rwego noneho bizaba bivuze iki noneho uri mu muhanda? Kuri njyewe ikintu byaba bivuze kuri njyewe ndabyishimira kuko numva bimpa n'imbaraga kuko numvuga ati Bosco amaze gukina Tour du Rwanda nyinshi hari ngomba buri mwaka ngomba gukora icyo ngomba gutandukana n'umwaka ushize muri make kuri njyewe biranshimisha cyane. Wari ukomeje no ku masiganwa mufite n'umugisha umwaka wa 2024 arapanga kugera hehe? Murakoze. Nivuze ku giti cyanjye mbonye kompetisiyo mu gisendani wa wundi buryo icyo tuzira ni ukutabona amakompetisiyo ahoraho. Dusubiye inyuma gatoya nka 2019 uriya mwaka ni umwaka burya kugira ngo mbe umugisha w'ubungubu n'uwo mwaka burya nakomereyemo kuko nta gihe cyo kuruhuka nigeze mbona. Wari umwaka w'amasiganwa gusa kuko navaga muri rimwe ngahitira muri rindi ntiriwe ngaruka hano mu Rwanda. Najya hano mu Rwanda nkaba ntahamara n'icyumweru ngahita njya mu yindi kompetisiyo aribyo byampaye avantage ya 2020 kugira ngo Tour du Rwanda kuri gisi habuze gatoya nyitwa ko bayinjyanye ku masegonda nazize ikipe itari ikomeye ariko ubwo byahise bimpa isomo rambwa ati umuntu ujya atware Tour du Rwanda ni uko bisaba kuba afite nibura amasiganwa menshi ashoboka atarigeze aruhuka. Nicyo cyamfashije kugira ngo 2020 mbashe kuba naza kuba wa kabiri kuri gisi kandi mwabonye ko na stage haburaga gatoya nayo nari nyitwaye. Mbega 2024 badufashe tukabona amasiganwa akomeye cyane ari non stop. Ndabizeza neza ko 2025 abanyarwanda bakongera bakwibura bakongera bakaba abakinnyi bari ku rwego ruri professional cyane. Wari ukomeje none kugira ikipe ikomeye uyu munsi uraza kutubwira ugereranyije nawo muri kumwe niba ari wowe wakwifuje gukina nabo uri muri Javel Nova Petit amazina navuga ngo akomeye hano mu mukino w'Abanyarwanda ufite Tour du Rwanda mu kwezi kumwe kuri imbere abanyarwanda bitega ikintu nyakuri muri Moïse cyangwa kuri Javel Nova. Ok, ntabwo nzakina nka Moïse, hoya tuzakina nka Javel Nova Tech. Nicyo cyiza nayo mpamvu naje kuyijoyininga ko abayirimo bose bafite experience mu mutwe ndetse no mu mitwarire y'igare. Urumva kandi iyo ukoranya n'umuntu muzi muhuje ikintu kimwe mukizi ntabwo bimera nka ba bana uri ku develop batayazi cyangwa ukagenda wigisha hoya. Ariko iyo mukoreye hamwe mwese ikintu mukizi ndabizi neza ko kibyara ikintu cyiza kuko mwese muzi uburyo gitangira n'uburyo iherezo ryacyo riba rimeze. Ni muri urwo rwego rero naje muri Java avuga ati kanze kwifatanya nabo n'abariya ntabwo bakwiriye kunsiga iyo ngiyo aho bagiye nanjye tube turi kumwe. Ari na itwobe dushyira mbere ubu ngubu tugiye gutangira ikomeye ni Tour du Rwanda. Intego dufite ni ukwitwara neza muri Tour du Rwanda tukayitsinda cyangwa se tukaba twatwara amastages. Ubu urumva dufite ingamba nshyashya n'akazi kenshi muri uyu mwaka. Warumvise kuri Tour du Rwanda ni irushanwa ryakubakiye izina abantu benshi bari kukarebera hagati ya 2014 na 2017 2018 uwo mukinnyi wa Afurika ndetse banyotewe no kongera kubona Areruya navuga ngo w'icyo gihe iyo uvuze Areruya umuntu w'icyo gihe ni cyo ugiye gukora cyangwa se ni izihe ngamba ufite zo kugira ngo urwego wongeye kubona Areruya bazi? Ubu ngubu ingamba zihari ni ugukora cyane kubera yuko hari kera habaga ibintu byo kuvuga ngo abantu bari muri nsi imyaka 23 ngo nibo bakomeye ariko byamaze kugaragara ko n'abantu bari hejuru y'iyo myaka bakomeye akenshi byagiye biduca intege kubera ko wasangaga abayobozi bamwe na bamwe muri komite runaka bataduha umwanya nk'abakinnyi barengeje iyo myaka ariko nk'ubu ngewe intego mfite
niyo gukora cyane kugira ngo ngaragaze ko n'abantu banyeje iyo myaka bashoboye nkuko abari muri za Tour de France nahe hose ko baba bikoze kandi bafite iyo myaka ubwo rero cyo navuga ngiye nkanje kugira ngo nongere abantu bavumve izina Alleluya nkuko babyumvaga mbere no gukora cyane kandi mfatanyije na bagenzi banjye so ku myaka mfite n'abantu mbona dukinana turi mu kipe imwe amazina urebye arimo n'abantu batorosha akurebye ku myaka mfite ni byiza cyane kuba ndi kumwe nabo kuko n'abantu bafite umutima bamfasha bakagira aho bangeza nanjye nkazamura urwego nkarugeza ku rwego bafite so ni byiza rero kuba ndi kumwe nabo kandi turi no mu kipe nziza irimo ifite iterambere mbese ni ikipe ubona ifite ejo hazaza ifite n'aho ishaka kugeza abanyarwanda so urumva rero kugira aho umuntu agera ntabwo ari ibintu bigoranye ndakeka muri Tour du Rwanda tugiye gukina abanyarwanda hafi ya bose bazaba bareba ikipe yacu ku buryo irimo amazina akomeye kuko nk'uko ubivuze intego yacu nka Java Innovateke Pro Team nta kindi usibye kuba twakwigaragaza birenze kubera ko amaraso navuga ngo tubaye nk'amaraso mu masha nubwo tumenyeranye tumbo tumenyereye umukino w'amagare ariko urumva turi ikipe nshya ishaka kwigaragaza